Precision TV rero nkuko mubimenyereye nge ndi Desire cyangwa se Dezo Steak turi mu kiganiro Precision Lifetime Show. Precision Lifetime Show murabizi ko tuba twabateguriye abantu batandukanye bitewe n'ibyo bakora ubuzima s'abantu babamo ibintu nk'ibyo bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero turi kumwe n'umutumirwa murimo mureba hano, umutumirwa uri buze kutwibwira bidatinze tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu, aho turi kumwe n'umutumirwa utaravuga izina. Ngo turagarutse rero mu kanya gatoya nkuko mwari mubibonye turi kumwe n'umutumirwa wacu amakuru. Ni meza. Amakuru ni meza. Okay. Ushobora gutangira noneho wibwira abakurikiye Precision TV ukatubwira uwuriwe n'icyo ukora none mu magambo make. Nitwa Chantal. Sinzi niba bihagije. Ariko nitwa Chantal Bitanga. Ntuye North Carolina. Naje hano muri wedding y'umushuti wanjye, ariko cyane cyane twamenyanye mu bintu byo kwambara. Yarakeneye ibintu byo kwambara, and then I reaching out kuri njyewe dufite boutique yitwa Shani Boutique, ikodesha ibintu by'imikenyero, by'imyenda y'ubukwe, surtout traditionnel, ariko kandi harimo n'imyenda y'abageni isanzwe. So ni muri uru rwego rero twaje hano kugira ngo twambike abageni base neza, ibintu byose bise neza, ko twashaka ko tubireba kandi dusanzwe tubikora gutyo kugira ngo bigende neza. Arakoze cyane Chantal, mwamwumvishije rero. Ubwo nuvuga ngo babantu bafite ubukwe, babantu bateganya ubukwe ejo n'ejo bundi, urabona ko Chantal ni umuntu mwiza ushobora gukontaktinga. Chantal, ndakubaza ibibazo bitatu gusa kuko turi kwihuta, ikiganiro dufite iminota mikeya, ariko wende cya mbere watubwiye uti nkorera muri North Carolina. Atubwire neza, watubwiye ko ufite Shani Boutique, tubwire mu nshamake mukora iki, mwambika bande, mwambika abazungu gusa se, abirabura gusa se, ibyo byose nagira ngo unsubize muri makeya, tutagiye wenda mu gihe cyangwa se mu bitekerezo uko business yaje. Okay, murakoze. Shani Boutique dufite inkorana n'aba partners babiri, dufite abantu babiri dukorana kandi iri based muri North Carolina. So iyo myenda turayikodesha, iyo ari imishanana cyangwa se imikenyero turabikodesha, hanyuma iyo bibaye ngombwa hari igihe tuza kubambika. So ni muri make ngira ngo nicyo dukora, dukodesha imikenyero y'abageni cyangwa se imyenda y'abageni, ari abahungu byose. Yes. Akenshi mbona baba bafite n'ama inkweto bakunze kwambara, either ugasanga wenda abasore bambaye sandales, abakobwa bambaye izabo. Ibyo byose ni uvuga ngo ibikenerwa byose ntago bakongera kujya mu Rwanda, ahubwo wowe ubifite hariya kuri Shani Boutique. Cyane rwose, muri Shani Boutique tuba dufite imyenda y'abahungu kuva ku mutwe kugera hasi. Muri Shani Boutique dufite imyenda y'abakobwa cyangwa abageni, abambariye umugeni, cyangwa se service isanzwe cyangwa protocol, abantu bagize ibiriyo. Tuba dufite imyenda itandukanye ijyanye n'ayo maseremoni yose atandukanye. Ni ukuvuga ngo ntabwo mukora ubukwe gusa, mushobora no gukora n'izindi seremoni cyangwa se ibindi birori bitandukanye. Cyane turabikora byose biterwa n'umu customer icyo aje ashaka, icyo aje atubwira ko akeneye, tumuha dukurikije ibyo event afite yariyo. Bivuze ngo abantu bari muri Amerika cyangwa se wenda nabo muri North Carolina gusa nibukorana nabo cyangwa ni Amerika yose? Ya, dukorana n'abantu bo muri Amerika yose. Uko tubigenda nuko mu customer adukontaktinga, tuba dufite nimero kuri, dufite website, dufite Instagram account. So mu customer adukontaktinga, hanyuma akatubwira state atuyemo, akaduha address, twamara kumvikana ibintu byose tukabishippinga kuri address yaduhaye, hanyuma yarangiza nawe akabishippinga back. Okay, bivuze ngo noneho wa muntu ufite ubukwe, ufite graduation, ufite birthday party, waba afite ikiriyo, abo bose baguhamagara? Cyane bampamagara, natanga nimero, bakampamagara igihe cyose bakeneye, batubwira icyo bakeneye, noneho tukababwira, tugira n'inama abantu. Hari igihe usanga abantu batazi neza
icyo imyambaro bakeneye kuri event runaka so tukagira inama abantu ukurikije experience dufite muri muri industry Biragaragara yuko ushobora kuba umuntu ufitemo ubunararibonye cyangwa se experience nk'uko bivuze iki gitekerezo cyaje gute Chantal iki gitekerezo cyaje kubera umushuti wanjye yatumije imikenyero mu Rwanda hanyuma igeze hano ntiyayikunda kandi kubera impamvu z'uko uratuma ariko ntabwo ubuhibereye ngo urebe amafoto urebe uhitemo colors zawe so bakamuzanira ibyo bo bashimye bigeze hano aravuga ati sinshobora kubyambara so igitekerezo kituzamo kuvuga ati why not kuzana ibintu abantu bashobora kubona tugafata amafoto clear pictures zigaragaza neza ikintu ibintu bimeze umuntu akajya afata ikintu azi neza yanakibonye kandi kihendutse kuko uwo muntu byaramukostinze yagize kugura ibyo bintu biramuhenda ya niko twatangiye all right mwabyumvishe rero iyi ni precision tv ushobora kujya kuri youtube channel yacu ukandikamo precision tv ushobora ku likinga facebook page yacu ni precision tv ushobora kujya kuri youtube channel ukandikamo precision tv ukamenya byinshi utaruzi Chantal ikibazo wenda cyanyuma ngiye kukubaza kirajyanirana n'ingamba cyangwa se aho wifuza ko company yawe cyangwa se uruganda rwawe rwagera I think icyo kintu ni ikintu mpora ntekereza buri gihe kandi ugera kuri kimwe ukumva urashaka kugera no kukindi so it's like ni mfite long term goals ariko kandi ubukwera ko ngitangira I want to start small nibwo ugitangira yuvuze ngo nibwo ugitangira udukurikiye ntashobora kumenya utangira ubwo watangiye ryari twatangiye muri March this year 2018 mu kwezi kwa gatatu 2018 yeah all right nukuvuga ngo mumaze igihe gitoya ariko mwari musanzwe mufite ubwo bunararibonye cyane twari dusanzwe dufasha abantu kubambika ariko bitari byacu tukabafasha tukambarira abantu tugafasha abantu bamwe batazi wenda aho bakuri ibintu tukabafasha ati nahangaha mwajya kuko hari abantu bamwe baza muri iki gihugu mu by'ukuri batazi ngo nihe bashakira ibintu so twahereye aho ngaho dufasha abantu bataba wenda atazi aho yajya ari mushyashya no kwambarira abandi bantu no kubikunda iyo ukunda ikintu urakimenya urakiyumvamo ukakimenya so bihera aho ngaho noneho bituma tu kandi tumaze kwambika abageni benshi tumaze kwambika ku buryo wumva ko uri confident mu byo ukora all right ubwo nuvuga ngo Chantal agiye kuduhereza wenda urubuga rwe rwa internet aho dushobora kubona ibikorwa bitandukanye birimo kureba ayo mafoto ukitoranyiriza araza kuduhereza na nimero abantu muri mu mastate atandukanye muzongere mutume mu Rwanda ruvuga ngo turi kumwe n'umuntu ufite ubunararibonye rwose abikora neza Chantal noneho tubwire ni hehe twagusanga nk'ubu none amfashe telefone yanjye namenya gute abantu bakora ibintu bya decoration kuko ibyinshi muri Amerika nk'uko mubiza abantu batuye hano iyo ushaka ikintu ushaka n'ikibiriti ushyira muri Google hanyuma wowe tuzatugushakisha gute so dufite website yeah itwa shaniboutique.com yeah tukagira na Instagram most of the time sangaliho ibari to posting amafoto cyane kuri Instagram so uyu umuntu kuri website ariho nimero zacu ari contact zacu kuri Instagram ariho contact zacu ariko natangana nimero hano nta kibazo nimero ni 2079 63 01 iyo niyo nimero mwatuboneraho kandi ubu ngubu kubera kubona tumaze iminsi ibyo tumaze mu byo tumaze iminsi dukora turashaka no gutangiza ikintu cya decoration tumaze kubona ahantu hamwe tuzakora decoration jo bundi muri October so nicyo kintu abo bakeneye decoration tuba dufite ama package atandukanye bitewe na budget yawe
noneho bikakorohera guhitamo which package igendana na budget yawe. So that's also something that nacyo dukora ku bantu babishaka. Ni ukuvuga ngo mukorohereza abakiriya ababagana mufite ibyiciro bijyanye n'iby'umukiriya ashaka. Urumva yuko rero Shani Boutique ibazaniye ibintu byiza cyane birimo kuba badasubiza inyuma, badashobora gusubiza inyuma abije waba ufite iyo ariyo yose. Uraza ukirebera ujya ku rubuga nk'uko tumenyereye kujya ku mbuga za internet hanyuma tukareba Shani Boutique. Anyway, abantu bari gukurikirana ndakeka bari buje babibona. Ubwo wenda sinzi ikintu wenda cyangwa se nk'ijambo ushobora kubwira abakiriya, abantu bakugana cyangwa se nabazakugana, nanjye wenda nzakugana cyangwa na kameramani nuri uri kutureba, ni igihe ushobora kutubwira kihariye adashobora kubona ahandi. Icyo nababwira nuko ntago dushira sinzi, ariko twebwe dushira umu customer imbere. Turashaka ko uberwa first, tuguha choices, tukaguha tukaba twa negotiate budget yawe, kubera ko hari igihe usanga abantu bashyira amafaranga imbere cyane ku buryo umuntu uze adafite budget imachinga ugasanga ntago ukuje turakwakira, hanyuma tukavugana uko bitewe nuko waje umeze. Tereka rero tusoze tubabwira tuti murakoze cyane kudukurikirana cyane. Chantal yaduhaye information cyangwa se amakuru ahagije kandi meza, aho ushobora kumenya byinshi bakora, aho bagiye batubwira ko bambika abageni, haba muri dote cyangwa se mu gusaba, abandi baba bakoze ibyo gusaba no gukwa, muri mariage, abantu bafite ama graduation parties, abafite ama birthday parties, abo bose ibyo birori bigiye bitandukanye Shani Boutique iragenda ikakudekorera, kandi batubwiye ko bafite ama package agiye atandukanye bitewe na budget yawe. Ubwo rero urumva amafaranga waba ufite ayariyo yose ntabwo watinya guhamagara Shani Boutique. Nimero nizo ngizo wazibonye, website niriya wayibonye, Instagram wabibonye, urabona yuko ari abantu bafite ibikorwa bitandukanye kandi byiza cyane. Murakoze rero kudukurikirana cyane, kandi good luck ku bukwe bwawe, ku bukwe bw'undi ndetse n'abandi bose uri buze kubwira.